Kuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yasabye abayobozi kurangwa no kwiyoroshya kuko hari icyo kibagira abayobozi beza biyumvwamo n'abo bayobora kandi umusaruro ukaboneka ku buryo bworoshye. Umukuru w'igihugu ni kimwe mu byo yabwiye abanyamuryango ba Unity Club intwara rumuri kuri wa 16 Ukwakira ubwo bizihizaga isabukuru y'imyaka 25 y'umuryango umaze ushinzwe. Mu mpanuro ze yagarutse ku ngingo abanyarwanda bose bakwiriye gushyira imbere harimo ubumwe, umutekano n'iterambere ku buryo babihuriraho kandi buri wese akumva ko atibereyeho ahubwo abereyeho mugenzi we. Perezida Paul Kagame yavuze ko kwiyoroshya benshi babyumva nabi bakumva ko ari ukwisuzuguza kandi ahubwo ariko kwihesha agaciro ka nyako, ati kwiyoroshya ntacyo bikwambura ahubwo bikongerera imbaraga, ati kwiyoroshya bitera imbaraga ntabwo bigutesha agaciro, ariko iyo bidahari icyo bivuze uwo bitabonekaho niwe witekerereza gusa ntabwo batekerereza abandi. Abantu babona inyungu mu kwitekererezaho yavuze ko ziba zitazamara igihe kandi ko zifite ibindi byinshi zangiza kuko hari abandi baba batakaje. Yagize ati abakuzengurutse niba bashonje bakabona wowe wishimye ndetse bakabona urajugunya bari abantu bagucira urubanza, hati urubanza baguciye ntabwo ruhita rusohoka ngo bibazwa ako kanya, ariko amaherezo birakugaruka byanze bikunze, hati ryo ni isomo nibwira ko abayobozi twajya duhora twiyibutsa. Umukuru w'igihugu yavuze ko nta mutwara ubaho utagirwa n'abatwara kuko kuba umutwari mwiza habigirwa n'abutwara kubera uburyo bakwibonamo ubafasha gukemura ibibazo byabo ngo hanyuma ukaba mubi kubera ko ariko bakubona. Yavuze ko u Rwanda nk'igihugu rwamenyekanye kabiri ku isi, ubwa mbere hari ukubera ububi bwarwo kubera Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, ariko uyu munsi nta hantu wajya ngo ntiwumve u Rwanda kandi baruvuga neza kubera iterambere rumaze kugeraho. Yagize ati birantangaza hari abantu babikubwira ngo yagiye muri biriya birwa byo mu nyanja ya Pacifique ibirometero nk'ibihumbi 10 kuva hano hanyura mu kibuga cy'indege batu Rwanda, bati nibyo se birashoboka, bati turashaka kuza kureba iwanyu, bati aho tugeze hose batangaho u Rwanda urugero kuri ibi n'ibi. Ni ukuvuga rero ko hari ibimaze gukorwa ariko ntabwo bihagije. Iyo ngo harimo n'abaminisitiri hari ubwo ajya atera urwenya akabwira abo baba bari kumwe ko yageze mu mahanga bakamubwira uburyo u Rwanda ari igitangaza, hari ubwo abayumva yabuze ahajya yibaza niba abo bantu bazi ibibazo bihari, ati ndababwira nti mbura aho njya kuko nzi ibyo twirirwamo, ati nkashaka aho njya nkavuga nti abo bantu bazi ibyo twirirwamo, ati muri za ministeri serivisi zitangwa nabi abantu bazitukiwe bazitonganiye, ati si ibi barabizi, nkababwira nti Imana tugira gusa nayo tutakwishimira cyane nuko bazaza bagasanga buduturanye nabo bari inyuma yacu gato, ati cyangwa cyane akaba ari cyo kidukurayo. Umukuru w'igihugu yavuze ko abanyarwanda bakwiriye kurangwa no gukunda igihugu bakarandura utuntu duto dushobora kugisubiza inyuma cyane ko hari ubushobozi burangiza ibyo bibazo.